dusoje nanone ikaze cyane kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe ngiye kubarangira umuti nizera ko abenshi byoroshye kuwubona iyo ufashe ikirahure cyangwa se agasorori cyangwa se utuno dusorori tunyweraho isose muri kutubona cyangwa n'ikindi kintu n'igikombe nta kibazo ahangaha ariko igikombe se kuri vinegre ngo ni sawara cya plastike simbizi ntabwo ndashyira vinegre muri plastike ngo ibe yamaramo igihe ariko se bidakunda amacupa ya abamo vinegre iriya isanzwe se si plastike nta kintu ishobora kuba keretse wenda iriya vinegre ya pome niyo iba mu icupa ry'icyuma hanyuma rero ubwo waba afite igikombe yagikoresha waba afite agasorori yagakoresha waba afite ikirahure yagikoresha hano nta kintu runaka cy'itegeko ugafata ka gakoresho ugasukamo vinegre ikigero kigenwa na nyirayo uramutse ufite nyinshi ushobora gusuka nyinshi ariko niyo wasuka iringaniye ntacyo nta kigero nta kuvuga ngo nibiko bingahe nta kuvuga ngo oya usuka iyo ushaka niyo kaba gake nta kibazo ariko byiza ko yaba iringaniye kubera ko ibyo tugiye kuyishyiramo bisaba nibura ngo bigemo ariko si na ngombwa ko birengera hanyuma rero tugiye gukora iki ugasukamo umunyu ariko mukeya uwo mu nyanja ibi bintu rero ntarasoza kubivuga ikintu bimara ni igiki hari abantu bibasirwa n'imyuka mibi yababujije amahoro noneho bakarara barwana n'ibitero by'umwijima bibatera nijoro ugasanga nta mahoro umuntu uhora n'ibi bitero abona hano kuba rimwe na rimwe bamwe bahura n'abagabo b'ijoro hari abagore b'ijoro kandi kiriya kintu murabizi ukuntu kibangama kiriya kintu ugifite kugira ngo uzakore akazi kaguhire ukagiriremo umugisha ni kabiri ku ijana mwibaze namwe 98 bisigaye kugira ngo uzabone akazi niba uri umushomeri kiriya kintu kikuri ni ikibazo kitabanje kukuvaho iyo ufite imbaraga cyangwa se ufite umuntu muzamurana ugufite akaboko mu by'umwuka aragusengera mugafatanya gusenga mugafatanya amasengesho cyangwa se akaba ari nawe uyakora kubera ko burya ubabaye ari ubanda urugi ugafata amasengesho y'iminsi runaka hanyuma ukabigisengera bino bintu biragenda ariko hari ubwo bigenda bikagaruka ukwezi kumwe bukaguha agahenge ugutaha bikagaruka bisaba rero ubundi guhora ucaginze kugira ngo kino kintu kikuveho cyangwa se kwa kundi ngo habaho kubohoka niba ufite umuntu wabisigiwe ashobora kugusengera icyo kintu kikagenda ntikizagaruke ariko nk'uko mumaze kubimenyera abakunzi banjye murabizi umwenda wari ukingirije ahera watabutsemo kabiri buri wese yigerera undi yavuge nti iyo tuza kuba turi ku ngoma y'abasogukuruza bacu uzi gukora ikintu ukajya gushaka umutambyi akaba ari we ukugererayo ariko ubu ngubu Yesu yaranesheje buri wese yigererayo niba rero ubona ikintu kikubangamiye igerereyo ujyayo wikomangireyo umenye ngo nakinguriwe kandi birashoboka cyane komanga bwa mbere ubone wenda utakinguriwe usubireyo mpaka titiriza mpaka icyo ushaka ukibona kandi reka mbabwire ugikurayo mutahira gutahamara amasase oya abana b'abantu watindana nabo bakagusezerera gutya gusa ndetse ukanicuza umwanya wamaranye nawe ariko nta muntu utindana n'imana ngo umusezerere amara amasase kabone n'ubwo ibyo ugiye ushaka utabibona ako kanya ariko uvanamo icyizere uvanamo amahoro yo mu mutima uvanamo umutuzo uvanamo guca bugufi ikirusizo mpano ni igiki bya bintu ukabitegereza ubizeye hanyuma rero ukayisengera kino kintu kiragenda mbese ugafata iminsi ubundi bisaba ngo ufate igihe uvuge uti niba ari uku kwezi iki kintu kindembeje imyaka ingana gutya ndafata iminsi 15 nshuti cya kintu kiragenda pe hanyuma rero reka dusoze dukore umuti ni ukuvuga ngo nari ngeze aho bavanga n'umunyu
ikiba gisigaye ni ugushyiramo tungurusumu ariko zidatonoye. Nizere ko hano bitandukanye no mu zindi video. Hari impamvu. Impamvu ni uko tungurusumu yifashe ukayishyira muri vinegre, rimwe na rimwe hari ubwo ushobora gushwanyagurika bitewe n'ingufu vinegre ifite. Byiza rero gushyiramo muranakura akaba ari nk'agatsina ka tungurusumu, kuriya tukagura akabumbye mu isoko karimo uturayi twinshi twa tungurusumu, hari ako nabonye kaba karimo si ngombwa umubare, wenda nka 7, 9, 10, 11 na tungahe biterwa n'uko tungana. Hari n'utubari 6 bitewe n'uko zingana, cyane cyane zino bavuga ngo nizo hanze nizo zikura cyane, zikaba ari nini, zikaba ari akabumbe kagizwe na nkeya, keretse wenda tuno twita utunyarwanda cyangwa utwo mu ibyo bihugu mubamo, nitwo tuba ari twinshi cyane twinshi dushamikiyeho. Uragafata nta si ngombwa kukaronga, kaba gasa neza ibyo aribyo byose, keretse sinzi wenda nka kuriya bazikura mu butaka noneho zifite ikintu cyinshi watonora ibishishwa by'inyuma ariko by'imbere ukabyihorera. None uko agatsina gakatungurusumu ukagashyira muri cya kirahure wasutsemo vinegre cyangwa se muri ka gasorori ugasukamo n'umunyu, hanyuma ugateka ahantu mu nzu yawe ahariho hose nijoro ukagenda ukaryama. Muzambwira ikintu mwabonye, mushobora kukaharekera iminsi runaka, wabona wenda tungurusumu itangiye ihinduka ukuntu cyangwa haza n'undi muhumuro, ukaba wabimena ukaba wakora ibindi cyangwa se ubuzima bukanakomereza mu bindi. Mwakoze kubana nanjye, kunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment sharing no ku bandi, ndabakunda cyane, Imana ibarinde.